Bahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel, ntugende utabaye umwe mu bantu badukurikirana. Wibuke ukande ako kazogera aho hasi ka notification kugira ngo ujye ubasha kubona video umunsi nzaba na postings. Uyu munsi rero ndagira ngo mbagezeho ibibazo 10 ushaka kubaza umukunzi wawe w'umukobwa kugira ngo ubashe kumusobanukirwa, umenye uwo muntu muri kumwe ni muntu ki. Inzozi ze zishobora kuba zimacinze n'izanjye, kuko mu byo aragusubiza mu by'ukuri birabasha kugufasha nawe ubwawo kumenya uti ese turakomezanya cyangwa se ibintu ushobora kubigarukiriza hafi bitari byagera kure cyane. So ikintu cya mbere wamubaza ni ikihe, ese nuwuhe muntu mu buzima bwawe ufata nk'intwari? Iki kibazo akenshi gisubizwa bikurikijwe n'umuntu ushaka kugira ngo uzabe nkawe mu buzima bwawe. So iyo umubwiye uti ese ninde muntu mu by'ukuri urebaho icyitegererezo mu buzima bwawe, akakubwira ati mama cyangwa se akakubwira ati hari abantu benshi cyane bashobora kuba bari hano hanze ushobora kubona uwo muntu yakugira ati niwe muntu ushobora kuba nifuza kugira ngo nzabe nkawe, ni ndangiza ishuri cyangwa se ni ngira icyo nzageraho mu buzima. So iyo rero akubwiye ati ndashaka kuba urugero nka mama, mu by'ukuri ibi bigufasha kumenya uti ukamubwira uti ese kubera iki ushaka kuba nka mama wawe cyangwa se kubera iki ushaka kuba nka kanaka, agatangira kuguha ibisobanuro bihagije ati dore nkunda ko mba nka mama kubera yuko yatureze uburyo n'ubu ngubu, cyangwa se nkunda kuba nka Oprah cyangwa se abandi bantu bari aho ngaho. Kumva yuko uwo muntu kuba amukubwiye nuko mu by'ukuri yamufashe nk'icyitegererezo mu buzima bwe. So icyo rero ni ikibazo cya mbere cyiza ushaka kumubaza kandi cyagufasha gutuma umenya uwo muntu inzozi ze bizihe. Ikibazo cya kabiri wamubaza ni ikihe? Wamubaza uti ese ni ikihe kintu ukora ukumva kirakunyuze cyane? Ibi bizagufasha mu by'ukuri kumenya uti uyu muntu niba dukomezanyije nawe akabambwiye ati ikintu kimunyura cyane nicyo kintu uzibandaho cyane kugira ngo urwo rukundo rwanyu rugende rukura umunsi ku wundi. Niba akubwiye ati ikintu kinyura cyane, urugero ni uburyo unyitaho, urugero uburyo umpamagara, uburyo umvugisha, uburyo unyitwaraho, ibintu byose azakubwira icyo navuga ko ari nk'intwaro uzakoresha mu by'ukuri kugira ngo urwo rukundo rwanyu ugende urwuhira umunsi ku wundi. Ikibazo cya gatatu uzamubaza kirifani ukuntu uzamubaza uti ese ni ikihe kintu mu buzima waba warakoze cyaguteye isoni. Iki ni ikibazo cyiza mu gutuma conversation yanyu igira ikiganiro kitari seriye cyane. Mu by'ukuri azagusubiza inyuma akubwira ati hari ikintu nakoze mu buzima bwanjye mu by'ukuri cyasekeje cyane cyangwa se mu by'ukuri cyangumye mu mutwe. Icyo gituma ikiganiro cyanyu kiryoha, ugasanga umuntu ntago acecetse ahubwo ikiganiro cyanyu kirakomeje, you know, washyizemo n'ako kantu kingira ikintu cyaguteye isoni mu buzima bwawe. So icyo rero ni ikibazo cyiza cyo wabaza. Ikintu cya kane hano wamubaza ni ikihe? Wamubaza uti ese ni ikihe kintu cyakubayeho cyakubabaje? Urugero hano iki kizagufasha gute rero? Niba akubwiye ati hari ikintu cyambayeho mu buzima kirambabaza cyane cyangwa se hari ikintu cyabayeho nacyo kikambabaza, urugero niba yarakundanye n'umuntu mu by'ukuri uburyo yamutwaye muri urwo rukundo bikamuvuna cyane bikamutera ibikomere, so wowe uri kumwe nawe kano kanya mu by'ukuri nakubwira ati iki kintu cyarambabaje, kuba urugero yaranciye inyuma, kuba yara nkoreye biriya, kuba yarankubise cyangwa se kuba yarankoreye ikintu runaka na runaka. So icyo kintu akakikubwira ni ikintu cyiza nacyo kigufasha kugira ngo witwararike aho kugira ngo wongere utoneke icyo gisebe ashobora kuba yaraciyemo mu buzima. Ikindi ashobora kukubwira cyamubabaje mu buzima bishobora kuba ari ibibazo byabayeho nko muri famiye, akabura umwe mu bantu ba famiye be,
Icyo nacyo ni ikintu cyiza cyo kumenya niba afite date yibukiraho abo bantu mu byukuri, ukarespectinga, ukajya umufasha, ukamufata mu mugongo. Icyo nacyo ni ikintu cyiza cyatuma akuguma wa muntu yambajije iki kintu, kandi ndabona kizirikana uko ukwezi cyangwa se uko imyaka igenda itambuka. Icyo nacyo ni ikibazo cyiza ugomba kubaza umukobwa muri gukundana nawe kugira ngo akugumishe cyane mu bitekerezo. Ikindi kibazo cya gatanu ugomba kubaza uyu mukobwa ni igihe wamubaza uti ese ufite inshuti zingahe, ese mbere y'uko tumenyana wari ufite abantu mugendana ko ntabwo urugero nayo nabona kuko haracyari kare. Ibi bizagufasha kumenya uti ese uyu mukobwa turi gukundana nawe mu by'ukuri ari social, yaba akunda abantu, yaba azanyemerera umunsi umwe niba ndi kumwe n'inshuti zanjye azakire, you know, kuko hari abakobwa bari hano hanze iyo bari mu rukundo nawe mu by'ukuri akenshi bahita baguca no ku nshuti zawe, kumva yuko ntabwo bashaka ko ugendana na bariya abantu cyangwa se ntabwo bashaka yuko uba close n'umuryango wawe. So ni byiza rero iyo umubajije iki kintu ukamenya uburyo ahagaze mu kubana n'abantu, so akakubwira ati yego mfite inshuti zingana gutya cyangwa se abavandimwe banjye bameze gutya na gutya, you know, mfite bakuzine, mfite bakuze, mfite ibintu nk'ibyo, arabikuramburira aho ngaho akabikubwira. Aho rero ukamenya uti uyu muntu azamenya kwakira abantu cyangwa se uyu muntu azi kubana n'abantu. So icyo rero nacyo ni ikibazo cyiza ugomba kubaza umukunzi wawe. Ikindi kibazo cya gatandatu ugomba kubaza umukunzi wawe hano ni ikihe? Mubaza uti ese ni iyihe muvi ikunezeza, ese ni ikihe gitabo usoma kikakunezeza, ese ni iyihe TV show ukunda ukumva yuko wamara amasaha n'amasaha uyireba. Ibi bizafasha umukobwa mukundana mu by'ukuri kukwifunguraho akakubwira ati mu by'ukuri ndi umuntu uspendinga umwanya wanjye cyane ndi gusoma ibitabo cyangwa se ndi muri library cyangwa se hari igihe mu by'ukuri mara umwanya wanjye ndeba TV show runaka cyangwa se ndi gusoma ibitabo bya romance. Ya ugahita umenya uti ah kumbe uyu muntu turakundana, ibitabo akunda runaka n'ibi n'ibi, ukumva yuko niyo waba ugiye ahantu ukabona iyo mufi akunda cyangwa se ukabona ibyo bitabo akunda bimeze gute, ukabigura ukabimuzanira cyangwa se ukanabikodesha, you know, bitewe n'ukuntu ubifashe mu mufuko. Ibyo byose biragufasha kugenda umumenya umunsi ku wundi. Ikibazo cya karindwi hano ni kiki? Iki kibazo kirakomeye cyane iyo ukibajije umukobwa kuko kibasha kugusobanurira ati ese mu mutwe we hifashe gute. Iyo umubajije uti urugero ese uramutse utomboye amafaranga menshi cyane, reka tuvuge nka miliyoni 10 cyangwa 20 y'amadolari, ni ikihe kintu wayakoresha? Ni izihe proje ufite muri wowe ushobora guhita uzikoresha kano kanya? Ibi bikwereka mind y'umukobwa uko ihagaze. Ni umukobwa ufite plan yihe muri gahunda ye? Nubwo bitari byagerwaho azahita gufungurira proje nyinshi cyane akubwira ati muri izi miliyoni 10 mu by'ukuri mfite proje nyinshi nshobora kubishyiramo, urugero ati nafunguza za ruferina z'abana, urugero nafasha abantu abatishoboye. Azabasha kukubwira ibintu byose afitemo inzozi ashaka kugira ngo agereho mu buzima bwe. Iki niba ari umukobwa ufite ibitekerezo byubaka azaguha proje zifatika zifite gahunda zabafasha mwembi muri future, cyangwa se niba ari wa mukobwa mu by'ukuri, you know, mind ye igarukira hano hafi, azahita akubwira ati you know nimbibona nzahita mbikoresha uku n'uku uku n'uku, you know, afite uko yabikubwira nawe ugahita umenya uti uyu ndamuklasa muzihe nzira. Ariko yaguhaye amaproje mu by'ukuri ubona yuko ashobora kubagiriraho inyungu muri kumwe nawe, icyo ni igitekerezo cyiza nacyo ushobora guhita ubona yuko mu bitekerezo bye mu by'ukuri ari mieux cyane kandi yuko agukwiye. Ikibazo cya munane wamubaza uti ese umugabo ufite kalite nziza aba ameze ate? Aha mu by'ukuri bizagufasha kumenya uti uyu mukobwa ibintu agiye kumbwira mu by'ukuri nuko nibyo areba cyane mu basore iyo ari ku datinga nabo. So azakubwira A kugeza kuri Z, ibintu byose azatondora mu by'ukuri. Niba uri umusore wumva yuko ushaka kugira ngo ukomezanye nawe mu by'ukuri wamufasha kugira ngo
ibyo yagusabye cyangwa se yakubwiye muri uwo mwanya mu by'ukuri ubimugaragarize. Urugero niba akubwiye ati nkunda umusore mu by'ukuri umwitaho, nkunda umusore umpa compliment, nkunda umusore umfasha kugira ngo ngere mu nzozi zanjye, ibyo rero bizagufasha cyane nabyo kumenya uti ni gute nshobora kwitwararika kuri uyu mukobwa kugira ngo mu by'ukuri mwegukane. So icyo rero ni ikibazo cyiza cyane ugomba kubaza uwo mukobwa muri kumwe nawe. Ikibazo cya cyenda wabaza uyu mukobwa ni ikihe? Iki kibazo ni cyiza cyane kuko kizagufasha kumenya uyu mukobwa ni izihe nzozi afite. So ukamubaza uti ese ni ikihe kintu uhora wifuza kumva yuko wazageraho cyangwa se wifuza kugerageza mu buzima bwawe utari wageragezaho na rimwe. So iki kibazo ni cyiza cyane kuko kizatuma uyu mukobwa mu by'ukuri akwifunguraho akubwira ati mu buzima bwanjye ndifuza kuzaba gutya, mu buzima bwanjye ndifuza kuzagira ahangaha, mu buzima bwanjye ndifuza kuzaba umuntu runaka muri fitiyo. So ibyo rero niba uri umusore mu by'ukuri wumvira aho ngaho uzafata ibyo bitekerezo byose yakubwiye, bizagufasha cyane guhora ubimufashamo kugira ngo azagere aho yifuza kuba mu bihe bizaza. Ikibazo cya nyuma gikomeye cyane ugomba kumubwira ni iki? Iki kibazo niba utari wakibaza umukobwa wawe cyangwa utari wakimubwira, nturare utamubwiye iki kibazo cyacu. Ugomba kumwitegereza neza cyane mu maso, nta soni ufite, ukamubwira uti kuva navuka mu nda ya mama sindabona umukobwa mwiza nkawe. Iki kibazo ni cyiza cyane. Ikibazo ni cyiza cyane iyo ukibwiye umukobwa kuko uhita ushyira inseko nziza ku maso ye, uhita umuha urumuri rudasanzwe muri ibyo bibazo icyenda byose wamubajije. Ariko iki cya cumi ukirangirijeho umubwira yuko ari umukobwa mwiza utagira uko asa, kuva wavuka mu nda ya mama wawe nibwo bwa mbere wabona umukobwa mwiza. Ndakurahiye yuko niba iki kiganiro watekerezaga yuko gishobora kuba cyatuma mu by'ukuri haterwa iyindi ntambwe, irarara itewe ku rundi rwego rwo hejuru. Ngibyo bibazo icumi rero nabateguriye uyu munsi, nizere yuko hari uwo bizafasha mu buzima. Kandi niba bigufashije mu by'ukuri umpe thumbs up kuri iyi video, ikindi wisharinge kuri WhatsApp, kuri social media yawe kugira ngo iyi video ibashe gufasha n'abantu benshi bashobora kuba bayikeneye muri kano kanya. Uyu munsi ndagira ngo mbabwire icyo umukobwa ugukunda agomba gukora. Aha ndavuga iyo umukobwa yakunze nyabyo, hari ibintu akwereka mu by'ukuri ukibaza uti ese koko ndimo ndarota, ibi ko ntigeze mbibona mu buzima bwanjye, kuki uyu mukobwa ari we ndi kubibona? Ikintu cya mbere uzabona kuri uwo mukobwa, uyu mukobwa azakubwiza ukuri. Iyo umukobwa agukunda by'ukuri bitarimo uburyarya, bitarimo kugutendeka, bitarimo kugufatanya n'ibindi bintu byinshi, si ugutendeka gusa kuko hari igihe ugira na stress, ufite n'ibibazo bitandukanye, ukabizana byose mu mubano w'abantu babiri, ugasanga mu by'ukuri wowe musore ubihombeyemo kubera yuko ubonye utarimo urafatwa neza nk'uko byakagombye kumera. Umukobwa rero ugukunda, ikimuranga cya mbere akubwiza ukuri. Yaba afite ibibazo bikomeye mu by'ukuri araza akabikubwira, yaba afite ingorane araza akabikubwira. Niba hari umuntu uri kumutereta, uri iruhande, uri guca iruhande ushaka kugira ngo asenye umubano wanyu, araza nabyo akabikubwira. Ikimuranga cya mbere, icyo cya mbere ni ukuri muri we, avugisha ukuri, ahora ari onete muri buri kintu cyose. So uwo mukobwa numubona mu by'ukuri ukubwiza ukuri muri buri kintu cyose, so uwo ni we waremye. Uyu mukobwa kandi ikimuranga, agira umubano mwiza cyane hamwe n'ababyeyi bawe, usanga ari wa muntu wubaha inshuti zawe, usanga ari wa muntu wubaha mu by'ukuri abo mukorana,
umuntu wari we wese uzi neza yuko muri mu mubano mu byukuri amugutangiraho ubuhamya wabona sotse no hanze yatese mugenzi wawe ari hehe ko mbona utari kumukano kanya mu byukuri ugasanga n'inshuti zawe zifuje kugira ngo zibone uwo muntu zibusuhuze ba kuko afite urugwiro muri we kuko abubaha afite donc ikintu cyo kubana muri societe muri makeya akaba cyujuje murabizi yuko sometime hari couple cyangwa se abantu bakundana akenshi akakuca ku bantu akakubwira ati no ntago nshaka yuko uvugana na kanaka ntago nifuza yuko ugendana na kanaka kubera ibi n'ibi n'ibi ugasanga muri makeya akubujije umutekano kubera yuko cyangwa se aguciye mu nshuti zawe ku bavandimwe kubera yuko niko ameze kuko adakeneye yuko usabana n'abandi rero umukobwa mu by'ukuri ugukunda mu by'ukuri aragerageza akaba nice akaba umukobwa mwiza cyane ugira imico myiza ku buryo inshuti ndetse n'abavandimwe bawe cyangwa se nabe bakabigutangira mu buhamya bakugira ko watomboye wabonye umukobwa wingira kamaro Unazitabana zidakomanyeho amahembe hari igihe mu by'ukuri usanga ubana n'umuntu bikanga sometime mugatongana sometime mukarwana sometime mukabyirana nabi mukivumbura mu by'ukuri karakteri y'uyu mukobwa iyo abonye habayeho ibibazo nk'ibyo ngibyo ni wa muntu uca bugufi cyane agatuma iyo nduru imanuka yifuze kugira ngo umuhungu azamure ijwi nawe ngo agende azamure irindi usange inzu irazamutse kubera intonganya ziri mu nzu aragerageza agaca bugufi agaceceka ikimuranga gikomeye nuko iyo abonye n'uwo bakundana mu by'ukuri akifite umujinya cyangwa se akifite uburakari wa mukobwa mu by'ukuri ukunda bitarimo uburyarya yegera uwo mugenzi we icyo akora akagerageza kumuguyaguya akagerageza kuzana ibintu azi neza yuko uwo muntu akunda kugira ngo yongere agarure umunezero ibyishimo yari afite mbere n'uwo mukunzi we so umukobwa mu by'ukuri ufite gahunda yo gukunda by'ukuri yirinda imponganya kandi akagerageza akiga uburyo azihosha kugira ngo urukundo rwongere rugaruke hagati yanyu umwembi uyu mukobwa n'umunsi n'umwe ntuzabona agira ikintu cy'inzika muri we inzika ni ikintu kiranga abantu cyane muri kamere yabo ndavuga yuko nta muntu n'umwe kuri iyi si mu by'ukuri udafite ikintu mu mutima uvuga uti yankoreye biriya yankoreye ibi ngibi mu by'ukuri ngomba kumwishyura ngomba kumukorera nanjye nk'ibyo ngibyo yanciye inyuma ya reka nanjye nkwereke ndaje muci inyuma yakoze gutya yanciye ku nshuti reka nanjye muce ku zindi ugasanga muri we afite ikintu cy'umutima w'inzika umukobwa rero ugukunda by'ukuri muri makeya nta nzika wamubonanamo kabone niyo waba warakoze ikosa rimeze gute mu by'ukuri akubabarira mu by'ukuri bimuvuyemo kuko aba azi neza yuko icyo kintu cyahitanye n'ibihe byabyo ntiyongere kubigarura mu mubano wanyu kuko intumbero ye aho areba mu by'ukuri ni uko aba ashaka kugira ngo mugere ahantu haryoshye cyane mu rukundo rwanyu ejo cyangwa se ejo bundi azisange ari madamu w'urugo ari mama w'abana bawe so umukobwa utagira inzika ni umukobwa wo kwitondera ugafata neza nk'amata y'abashyitsi uyu mukobwa kandi mu by'ukuri usanga yihangana bihagije cyane muri kamere abahungu cyangwa se abakobwa muri rusange ariko tuvuga ku bahungu hari igihe waba ufite kamere runaka reka tuvuge mu by'ukuri ujya utomboka cyangwa se reka tuvuge mu by'ukuri ujya hanze ugatindayo reka tuvuge tuti kamere waba wiyiziho mu by'ukuri iyo uhuye n'umukobwa ugukunda by'ukuri akenshi iyo kamere arayimenya akabyihanganira akavuga ati you know what mu by'ukuri niba mukunda reka nihanganire iki kintu kuko muri relationship iyo ari yo yose mbabwije ukuri yuko
hari ikintu ugomba kuba ufite cy'iyo kamere itagomba no guhinduka muri makeya, ariko niba ufite umuntu ugukunda mu by'ukuri arabyihanganira akavuga ati ntabwo ngiye kusazwa n'ikintu gitoya iyi kamere ye. Reka dutange urugero. Urugero, niba ufite umuntu ukundana mu by'ukuri, you know, hakaba hari igihe, you know, muri nko muri douche ukibagirwa gufunga umupfundikizo wa corogate muri kamere yawe, nibyo bintu muri makeya bikuzamo iyo ufunguye corogate usiga agapfundikizo aho ngaho. Buri munsi rero ukajya ubitunganira buri munsi, ariko ukabona icyo kintu ntabwo gihinduka. Mu by'ukuri iyo ukunda umuntu umwihanganira kuri ako kantu, nubwo yagerageza kenshi ashaka kugira ngo agahindure, rimwe na rimwe bigahinduka yuko ako kantu kava mu nzira. Ako ni akantu gatoya gusa natangaho urugero, ariko ndavuga iyo habaye nk'ikintu kinini nacyo cya kamere waba ufite udashobora kwihanganira, niba mukiganiriyeho ukabona kidahindutse. Ariko akenshi iyo wakiganiyeho n'umukunzi wawe ukakivugaho, akenshi kirahinduka. So umukobwa ugukunda rero mu by'ukuri yihanganira kamere waba ufite, mvuga yuko urarakara se ukora ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo kintu akaba kikuziho, ariko mu by'ukuri akabyihanganira kubera urukundo aba agushyigikiye. Iyo ugiye guhitamo umukunzi, akenshi ureba imyifatire ye, ureba nicyo agenderaho mu buzima. Umukobwa rero ugukunda mu by'ukuri akenshi usanga muhuje ibyo byerekezo, niko nabyita. Reka tuvuge, niba uri umuntu baca umugani bati burya ngo ibikundanye biragendana, sometime ushobora kubura aho ngaho ukunda gusohoka hanze ukabona umukobwa nawe ubikunda mu by'ukuri, urabyumva yuko aho ngaho murahuje, ibintu byose birahuye. Niyo mpamvu muvuze muti uyu mu by'ukuri ndabona afite bimwe mu bindanga, ndetse nanjye nkaba mbifite, reka tugendere hamwe. Ugasanga mu by'ukuri kubera iyo konekisiyo yatumye mukura. So umukobwa rero ugukunda akenshi usanga afite kamere nk'iyo ngiyo nawe waba ufite. So ugasanga mukujwe n'icyo kintu, kandi icyo kintu koko ugasanga urakimukundiye nawe arakigukundiye. Uyu mukobwa kandi nakubwira ukuri yuko niba gukunda mu by'ukuri, ni wa mukobwa wihinda n'umunsi n'umwe, umunsi umwe wo kugarura ibintu byahise. Agarura se ubuzima waba waraciyemo, cyangwa se we ubwe. Buri muntu wese kuri iyi si afite pase, afite ubuzima yaciyemo. Mu by'ukuri bitaba biri ngombwa yuko ubigarura mu bihe uba uri kumwe n'umukunzi mushya. So ibihe byahise akenshi ubisiga inyuma, ugakomezanya n'uwo muri kumwe kugira ngo umubano wanyu ntuzemo agatotsi. Umukobwa rero ugukunda mu by'ukuri ntago n'umunsi n'umwe agarura ibintu byo muri pasi, kuko mu by'ukuri nta kintu na kimwe aba ashaka kugira ngo gihungabanye umutekano wanyu. So ibintu bya pase bisigara inyuma, ubundi mugakomezanya mu rukundo rw'amahoro n'umunezero, kuko niyo ntumbero yanyu mwembi muba mushaka kugira ngo mugendereho. Uyu mukobwa kabone ibyo waba ukora ibyo ari byo byose, mu by'ukuri usanga ikiba kimushishikaje, ikiba kimuhaye bonere iruta ibindi byose, ni ukubona agushyigikiye mu byo ukunda. Umukobwa ugukunda mu by'ukuri niba agukunda akwereka muri buri gikorwa cyose waba ukora. Ukunda siporo se runaka, ukunda kujya gukina football, uzasanga ari we wa muntu wa mbere ugufana, ubona wicara mu ntebe aho ngaho ukabona ari kukubwira ati yeah you did it, urabikora neza, ukabona aragushyigikiye. Uri mu kazi se urabona yuko takugoye, ni wa muntu ugukomanga mu bitugu akubwira uti
akubwira ati komeza nubwo bitoroshye ariko umunsi umwe bizagenda neza ukabona si wa muntu guca intege mu bintu azi neza yuko wishimira gukora aragushyigikira cyane mu bintu ibyo ari byo byose waba ukunda gukora waba wishimira nawe biramushimisha iyo abonye abiguhaye kuko yifuza yuko mwembi mwishimira ikintu cya nyuma rero ngiye kuvugaho iyo umukobwa agukunda by'ukuri nta buryarya nta kintu kibyihishemo intambara ziraba kenshi ku bantu bakundana mu by'ukuri ugasanga umubano ntumaze kabiri ugasanga mu by'ukuri hirya no hino abantu baza bakujya mu matwi bakubwira ati ibintu bimeze gutya na gutya uriya muntu ameze gutya na gutya ugasanga muri makeya wataye umutwe umukobwa ugukunda rero ikizamuranga uzabona aharanira kurwanira urukundo rwanyu intambara navuga ko itaba yoroshye mu by'ukuri iyo ubona umukobwa ahagurutse ashaka yuko abona yuko ibintu byanyu birangirira aho ngaho ahubwo arashaka kugira ngo bikomeze ubona umukobwa mu by'ukuri navuga yuko afite urukundo nyarwo ashaka kugira ngo arebe aho mwagera mwembi so ashyigikira cyane urukundo rwanyu akarurwanirira ntiyemera ko hari umuntu wabizamo ashaka kugira ngo abatanye mu by'ukuri abishyiramo imbaraga akenshi dusanga abahungu ari bo bashyira imbaraga cyane mu rukundo haba guhamagara akenshi usanga abakobwa twicarira ugasanga nta uhamagara ugasanga akenshi nta mukobwa ugurira umuhungu amayinite murabizi ibyo ngibyo ugasanga ari abasore babikora mu by'ukuri iyo umukobwa agukunda by'ukuri ibyo bintu byose tubona yuko bikorerwa n'abasore akenshi usanga nawe abiparitisipamo ugasanga atanga 50% n'umuhungu agatanga 50% bakazana hamwe ubundi bakubakira urukundo rwabo rumwe kubera yuko bataba bashaka kugira ngo agire ikintu na kimwe kibihungabanye niba ukunze video sigira comment aho hasi umbwire nawe uko ubyumva ese ni ibihe bintu mu by'ukuri umukobwa ugukunda by'ukuri ushobora kuba uzi nawe yakora aho hasi muri comment binsigire kugira ngo nze kubisoma kandi ngerageze mbisubize nanjye kuko mpora mbikora buri munsi uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibintu bitandatu bikomeye cyane wowe musore niba ufite umukobwa murimo murakundana kano kanya ukaba wifuza uti ndashaka kugira ngo abe uwanjye mu bintu bitandatu bizagufasha gutuma umukobwa kwiyegurira burundu adaciye iruhande n'ibihe reba video yose kugeza irangiye ni ibintu bitandatu ikintu cya kane cyo kirakomeye cyane kuko nukitondera iki kintu kizatuma urara umwekanye utagiye kure ikintu cya mbere rero ni ikihe iyo ushaka kugira ngo umukobwa mu by'ukuri akwiye kure dore icyo ukora ni iki uyu mukobwa rero azabanza yitegereze kuri wavuga ati ese uyu muntu afite ikintu akunda gukora buri munsi kimunezeza muri make azabanza yite kumenya umunsi wawe uhagaze gute rero wowe musore niba ushaka kugira ngo wegukane uwo mukobwa banza umenye uti ese umunsi wanjye uhagaze gute ni iki nkora buri munsi gishobora kuba gituma ntangira umunsi wanjye neza urugero ushaka kuba wabyuka buri gitondo ukavuga uti gahunda yanjye ikinshimisha igituma umunsi wanjye ubaho neza buri munsi ni uko nshobora kuba nabyuka buri gitondo nkakora siporo cyangwa se nkasoma ibitabo cyangwa se hari ikintu ushobora kuba ufite ukora cyihariye mu by'ukuri gitandukanye n'icy'abandi uyu mukobwa ashobora kuba abona nicyo kintu cya mbere nakubwira gishobora gutuma aba akwifuza umunsi ku wundi kuko abona yuko ukora ikintu ukunda kandi ukora buri munsi buri munsi icyo rero ni ikintu cya mbere abakobwa akenshi bitegereza iyo bashaka kugira ngo bakwiyegurire babukunde by'ukuri iyo umukobwa yabonye yuko wikunda kandi wishyira imbere nta wundi muntu uzana ushyira imbere mu buzima bwawe iki ni ikintu nakubwira yuko kibakora ku mutima cyane kigatuma mu by'ukuri agira curiosity yo kumenya umunsi ku wundi kuko abona ati uyu muntu ko mbona mu by'ukuri yiyitaho ko mbona niyo ntamuhamagaye cyangwa se ntakoze iki n'iki atari
z'amahane cyangwa se mu bintu bibi ntambara iki kigatuma akwibazaho umunsi ku wundi kuko abona yuko mu buzima you know nubwo mushaka kuba muri kumenyana kano kanya mbere yuko mutari muziranye ubuzima bwari buriho kandi yarariho neza so icyo ni ikintu rero nakugira yuko iyo umukobwa yakikubonyeho mu byukuri bituma agukundaho umunsi wundi ikintu cya gatatu gituma umukobwa mu byukuri agukunda cyane akwifuza umunsi wundi iyo ufite umuronko ugenderaho mu buzima ahangaha navuga yuko hari limite y'ibintu mu byukuri ugenderaho hari ibintu ubona ako kanya ukabishyiraho akadomo ntabwo wa muntu ucecetse niba hari ikintu ubona kitagenda neza ukizana ako kanya ku meza mugahita mukibizaho bitari ibintu byo kubika cyangwa se ucecetse iyo umukobwa rero yabonye yuko ufite uwo mutima wo kuba utaceceka cyangwa se hari ikibazo cyabaye ukivugeho ibyo ni ibintu bituma akuzaho cyane kuko avuga ati ejo cyangwa ejo bundi ni inkuru ikosa ashobora kumusora kandi ubuzima bwacu bugakomeza neza so iyo rero ni nabwo ko ari karite nziza cyane ku musore iyo ufite ikintu cy'ikibazo ubona ko kitagenda mu mubano wanyu iyo ubona ko kitagenda ukakizana aho ngaho mukakivugaho kikarangira ni karite nziza cyane abakobwa iyo bakubonyeho bishimira cyane ikintu cya kane ahangaha nababyiye rero navuga yuko iyo umukobwa yakikubonyeho mu byukuri niba hari ikintu cya navuga gituma kwegeraho cyane iki kintu cya kane iyo mutangiye gukundana wowe musore ukasa nkaho umuhaye umwanya we aho kugira ngo wigaragaze cyane cyane mu rugo rukundo ubizanemo umuvuduko mwinshi cyane ugasa nkaho ushaka kugira ngo umuhe umwanya wo kugira ngo mumenyane mumenye ku ruhande rwe ndetse nawe akumenye ku ruhande rwawe icyo ni ikintu kinezeza cyangwa se gituma umukobwa akwiyegurira cyane cyangwa se agukunda cyane iyo ukimara kumenyana n'umukobwa ukumva urashatse kugira ngo ako kanya muhite mubikora official mubishyire ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se mubivuge mu bavandimwe cyangwa se you know bibe bya bintu byihuse bitamaze kabiri abakobwa kenshi bibaca intege kuko baba babona ko bijemo umuvuduko mwinshi cyane iyo rero uba umusore ugendesha ibintu buhoro buhoro kugira ngo ubashe kumumenya nawe abashe kukumenya ni ikintu kibanezeza cyane aha rero usanga abasore benshi bakora ikosa rikomeye cyane iyo ufashe telefone ugahamagara cyane ukabona yuko umukobwa atangiye kugenda agabanya uburyo mwaganiraga ukabona biri kugenda bigabanyuka nicyo kibazo cyo kuba habayeho ikintu cy'umuvuduko mwinshi cyane mu rukundo rwanyu so iyo rero wabigabanyije bituma umukobwa mu by'ukuri afata umwanya wo kukumenya ndetse nawe ukamumenya ejo cyangwa ejo bundi ukabona arakwiyeguriye ikintu cya gatanu aha ni ikihe iyo uri umusore mu by'ukuri uburyo wigaragaza imbere y'umukobwa burya abakobwa cyangwa se igitsina gore uburyo twebwe tugaragaza amarangamutima yacu akenshi ni muri emotion uburyo wigaragaza cyane ku mukobwa bituma habaho ikintu cya connection ikomeye cyane bitewe n'ayo marangamutima wamweretse rero niba utari wa muntu utomboka cyangwa se uvuga nabi cyangwa se telefone ntiyafashwe cyangwa ntihabayeho ntabwo mwahuye cyangwa se yishe gahunda ugatomboka cyane kuri uwo munsi ukabona yuko ibintu byose bibaye intambara umukobwa bimuca intege cyane ugasanga yuko kuba yakwinjira mu rukundo akenshi bimugora cyane so ni byiza rero kwirinda kugira amahane ndetse no kumenya gukora ikintu forma emotion hagati yanyu kugira ngo connection yanyu ibeho neza ikintu cya gatandatu hano rero narangirizaho ni ikihe iyo umukobwa yabonye yuko mufite vision imwe intumbero imwe mu by'ukuri nta kabuza aguha urukundo rwe kuko abona yuko hari ibintu byinshi mukuje ankomeye urugero niba ari umuntu ukunda ikintu runaka nawe ashobora kuba agikunda urumva nta kabuza ahangaha byanga byakunda
muraza guhuza muri byinshi. Niba ufite ikintu inzozi runaka ushaka kugira ngo uzagereho, ukabimuganirizaho ukabona uko abigushyigikiyeho, nta kabuza mu by'ukuri icyo ni kikwereka yuko nunamubwira uti dukundane kano kanya, nta mpamvu yo kugira ngo yange, kuko abona yuko mufite intego imwe cyangwa se intumbero imwe. Nibyo bintu rero bitandatu nagira ngo mbabwire mu by'ukuri bituma umukobwa agukunda umunsi ku wundi, akumva yuko yakwiyegurira mukabana akaramata. Niba rero nawe ufite ibindi, aho hasi muri comments binyandikire kugira ngo nabaza kureba iyi video babashe kumenya ibyo bintu bishobora gutuma umukobwa akwiyegurira umunsi ku wundi. Naho utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.